bien lo hace y vive él. Acará, yo tu hermano morirás. Para no me te llevo. Vamos a mí, dice, y te llevo, de que me creen que no me lo hace, él no me lo hace, eres. Nakaga mu gihugu. Ibi byabaye mu gihe cy'imvura y'urujojo ngahagana ku isaa 9 bishyira saa 10 z'amanywa ngaho bamwe mu baturage baturiye ubu bwiherero busanzwe bukoreshwa n'akabari kari hafi aha bagiye kumva bakumva umwana arimo kuririra mu bwiherero ngo bagahita batabaza bwangu ngo mu saa 10 n'imwe gute nibwo akavu imvura yaguye ihise nibwo twumvishe hano harira makana kuko ni hano twagiye muri toilette bitubegegeranye twumva kana barimo kugira harimo kurira rero nibwo twihutiye guhamagara umuyobozi w'umudugudu araza noneho hamagara n'inzego z'umutekano twasanze uwo mwana bamutayemo ntabwo twamenye ngo byagenze bite ku ruhande rwanjye byambabaje n'umubyeyi kuko nanjye ndi umubyeyi byambabaje cyane kubona umuntu w'umubyeyi utwite amezi 9 agafata umwana akamutujya muri tuwarete ni igikorwa cy'ubunyamaswa kuko ntabwo uri umuntu muzima ntabwo wagira uwo mutima wo kuvuga ngo reka n'umwana muri tuwarete gusa iyo agira n'umutima yari kumufata akamutujya na hano iwacu kuko dore biregeranye ni hano hepfo n'umuntu akaba yamurera cyangwa akamujyana ku babishoboye ntabwo nigeze menya ngo ese uwo muntu wataye umwana muri iyo si ninde si umunsi ndetse na si icya ariko kuba yafashe umwana akamutamuriye si byonyine ibyo bintu ntabwo twebwe tubyishimiye turababaye uwo muntu ahubwo yafatwa niba byashoboka agashyikirizwa ubuyobozi kuko yakoze ibintu tutishimije mu gihugu nta kaga kubera uyu mwana yari kuzabona minisitiri yari kuzaba nubwo yari kuzaba minisitiri ni ukuri tukaba umuyobozi w'igihugu akazamugirira n'akamaro ubwe akazanaba mbese umwana mwiza cyane akazanamutuma n'amazi none ariyiciye arahumbye mwamumenye se wakoze ayo mahano ntabwo ubwo tumuzi kubera iwe se ijyamo abantu benshi ijyamo abantu benshi yenda byakiriye nabi kabisa kuko kana kahoze ari kakirira muri toilette yenda nanasabye ngo nikavamo ari kazima bakanyihera hari icyizere cy'uko uyu muziranenge yaba akiri muzima reka dutegereze turebe nta cyizere kuko ntabwo kakirimo kurira ababyeyi mu Kiniga cyinshi basaba ko uwaba yakoze aya mahano aramutse afashwe yakagombye guhanwa by'intangarugero bikabera abandi bakobwa akabarori n'abatangazamakuru cyangwa se n'abanyamakuru niba uyu muntu yabikoze agatuma umwe muri bose n'ukuntu harimo abantu babuze abantu wagatumana muri wese yaba yakoze ikosa yoherezwa n'amategeko ni amakuru adahakanwa n'umukuru w'uyu mudugudu aho ashimangira ko abaturage bamutabaje yahagera agasanga umwana arimo kurira nyuma ijwi ryo kurira rikaza kugenda nka nyombere ari nabyo ahera akeka ko uyu mwana yaba yamaze kuva kuri iyi si ya Rurema nitwa Rujugiro Emmanuel abandi umukuru w'umudugudu wa Mizero hari hagati ya saa 10 na saa 10 n'imwe bampamagaye yuko ari uruhinja bumvise muri tuwarete ndaza ndareba nsanga ruracyahurira agahinja karimo karira ngerageza gutabaza ubuyobozi buri hejuru yanjye umukuru w'akagari seri komanda n'umurenge na komanda wo ku murenge nibo badutabaye nta mukobwa nzi wari ufite inda muri aka gace abantu bose nzi bari abadamu ikindi ni ko ubwiherero bwari ku nzira ushobora ko hari umuntu uturutse ahandi waza akamutamo urugo rwari rw'umugabo witwa Gahima Pierre ubwo twatunganyaga iyi nkuru polisi yari igikomeje guca hirya no hino hifashishwa ibikoresho kabuhariwe kugira ngo harebwe ko hatabarwa uyu muziranenge mu gihe abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha ribo bari batangiye ibikorwa by'iperereza no guhiga bukware uyu waba wihekuye BTN TV mu murenge wa Nyamirambo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.
Ni ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu nibwo ho mu mujyi wa Kigali haguye imvura idasanzwe ariko iby'imvura idasanzwe bikaba bishimangirwa n'abatuye mu murenge wa Gikondo mu kagari ka Kanserege mu mudugudu wa Kanserege ya mbere aho basobanura uko byagenze kugiraga ngo inzu zabo zishobore kuba zasakamburwaho ibi bisenge umuyaga waje nari ndi mu nzu kandi uteruye igisenge kiragenda ariko icyo nshimye Imana nuko ibatiri itanguyeho cyangwa ngo giti kinyikubiteho byo ndo nshimye Imana uko nsigaye Imana ishimye Gero byose urabona imvura yaguye. Yabana ya urabona ko yaduteje ibibazo y'ibisenge byagurutse bitarahantu hamwe. Yewe numva igisenge kiguruka ntago nari nzi kugenda. Mbona naje nirukanga mfite impungenge z'uko igisenge kigwiriye imodoka yanjye kuko yari haparitse. Nje nsanga cyaguye iruhande rumwe n'urundi ruhande imodoka isigaramo hagati. Urabona iyi nzu yari ikirimo kubaka. Ibyo ari byose bari batararangiza kubaka iyo nzu urabona yuko ari nshyashya ariko urabona ko byatewe n'uko itari iziritse twagiye kubona nyine tubona imvura iraguye ari nyinshi cyane nako habanje kuza umuyaga mbona amabati aragurutse mfata umutaka ndasohoka nsangana ahangaho n'umuhungu arambwira ngo twateze ibase turayamena maze yuzuye tweta dusanga byagurutse nyine byabaye gutyo ibyo atangiye umunsi yasanga apfuye siko ntatamenye uko bigiye nyine ni mu kanya abanyeshuri baro batabasubira ku ishuri bakomeza basobanura iby'ibibiza bahuye nabyo myenda yanyagiwe muceri wari urimo wagiye mu amazi cya mbere nuko abansakarira nicyo kimabaje babwiye akagari natubwiye ngo bafotore ngo umukuru w'umudugudu afotore hanyuma ngo amwoherereze amafoto oya none se umukuru w'umudugudu ko ataje nyine ngo abifotore urumva dufite icyizere kubaka ubu ngubu cya mbere ni ukuzirika ibisenge no gutegura ibikoresho bihagije kugira ngo inyubako ibikomeze ubu ndabashyiramo hariya nyine turarane buriya none se urabona barara ku ntameze kuriya oya ku nyine turamukuramo intebe basase matora abakobwa turararana none se ubundi ubona ubushobozi bwo kwita amasakara nona aho ntabwo nabona ahangaha hari ntuhabutwe twose two gutunga abana no gukoresha n'ahangaha nibwo rero bari bakijyamo nari nakoresheje nta bushobozi rero ubu ngubu umuntu yabona ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru hakaba hari hamaze kumenyekana inzu zisaga umunani muri uyu murenge wa Gikondo zasakambuwe n'uyu muyaga udasanzwe Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Ni kuri wa gatatu mu kagari ka Nzove mu murenge wa Kanyinya hatashwe umuyoboro w'amazi Nzove Ntora mu murenge wa Gisozi ugiye gukemura kugeza amazi mu bice bimwe na bimwe byaburaga amazi bamwe baturage bagirwagaho n'izo ngaruka bavuga ko kuri ubu basubijwe kujya kuvoma kure tushaka dushoka ibishanga tuvoma amazi atemba atari meza tukagira inzoka cyane cyane twaza nko kwa muganga cyane cyane nko ku badamu abakobwa bakahubwa batugere mwebwe mu karama amazi mabi kubera ari amazi abashoka nyine arimo imitumba arimo iki hari n'umwana wabigeze gupfa yanyweye mu musundo wari wagiye kumwijima ahita mu gihe cyabayeho cyose ni ubwa mbere muri uwo murenge akandagiyemo umuyoboro w'amazi murumva igihe bimaze twabonaga amazi tuyavomye mu bishanga ahantu haba hari umurongo w'abantu benshi utayavomye mu bishanga akajya kuyashaka ahandi udashoboye kuyivomera akavomesha aho hari bamwe byatwaraga hagati y'umbi ijana n'ijana na mirongo itanu mu kwezi kugira ngo abone amazi ariko nayo atamuhagije kuko urumva byasabaga kosti iri hejuru urumva wishyuraga ibihumbi ijana na mirongo itanu uyu munsi arishyura fagitire ibihumbi icumi bitanu umunani urumva icyo byagabanyije Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'isuku n'isukura wasake honorable prof Munyaneza yagarutse ku bushobozi bwo kwagura uyu muyoboro ndetse n'abagiye kungukiramo uyu mushinga twafatanije n'abayapani udufashije kugira ngo amazi yakorera ubwano mu ruganda rwa Nzove tubashe kuyahavana tuyakwirakwiza mu mujyi wa Kigali ku baturage uruganda rufite ubushobozi bwo kuba bwatanga amazi metero kibi 84 ku munsi ariko twatangaga 53 ubu rero tugejeje kuri 73 kubera ko uyu mushinga wongereyeho metero kibi 16 ku munsi kugeza rero kuri kiriya kigega cya Ntora ni ukuvuga ngo abaturage batuye ku Gisozi ndetse n'abatuye Jabana
ndetse n'abaturage bo muri biriya bice byose byanduba bagiye kubona amazi ndetse ikindi kiza nuko kugera kuri kirya gikega cyanora azanagaruka tuyahe abaturage bahanirunda muri Kamonyi bitume ibibazo twari dufite by'amazi bigabanuka ariko ikingiki hari n'undi mushinga dufitanye n'aba bayapani nabo bagiye kongera kudufasha noneho kongera gukura amazi hano tukayajyana Iremera kugira ngo nabiriya bice bya Remera tubashe kubiha amazi kwakunda abaturage twajyaga tuyasaranganya nibura babashe kuyabona umunsi kuwundi. Umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'ibikorwa remezo Abimana Fidele yavuze ko hagiye gushyirwaho itsinda ryo kubungabunga uyu muyoboro mu rwego rwo kubungabunga ibi bikorwa. Ariko by'umwihariko ku bijyanye n'amazi isuku n'isukura muzi ko hari impinduka zakozwe cyane cyane no muri iki kigo cya WhatsApp zijyanye no gushyiraho ishami kuri buri karere. Ibyo kwari kugira ngo twongere abakozi tunatume WhatsApp igera hose inabungabunga ya miyoboro iba yamaze kubakwa. Ibyo twarabiganiriye ndetse no mu mavuguru arimo abaho WhatsApp turateganya gushyiramo urwego rwihariye rushinzwe gukurikirana ibijyanye no gusigasira imiyoboro cyo umuntu yakwita nka repair and maintenance. Hakaba hama chipe yihariye azajya bikurikirana by'umwihariko ariko kitari ikintu twari dusanganywe muri WhatsApp. Mu mwaka wa 2019 nibwo hashyizwe umukono ku masezerano ku nkunga yo kwagura uyu muyoboro watashwe hagati ya guverinoma y'u Rwanda hamwe n'Ubuyapani byo bihagarariwe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda hamwe na Minisitiri w'Ubuyapani. Uyu muyoboro ukaba wuzuye utwaye amafaranga angana miliyoni 26 z'amafaranga y'u Rwanda. Uyu muyoboro kandi uje kwihutisha gahunda ya Leta yo kwihutisha iterambere rya NS1 aho mu mwaka wa 2024 ngo bizaba byarageze 100% kuri ubu ikwirakwiza ry'amazi rikaba rigeze ku kigero cya 22% mu gihugu hose no mu mujyi wa Kigali ikaba igeze ku kigero cya 90%. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.